twongera kubasuhuza ndetse twabifuriza ibihe byiza mwese mukomeje gukurikira LinkedIn zibagezwaho na Rise Education. Ikiganiro akaba ari The Chat. Kuri uyu munsi dufite ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti mbwira nkubwire dusangire ubuto bwacu. Mbwira nkubwire dusangire ubuto bwacu. Njye ugiye kuyobora iki kiganiro nitwa Dushime Yesi, nkaba ndi umunyeshuri muri kaminuza hangiye umwaka wa kabiri. Nk'uko mubibona kuri uyu munsi dufite abantu bari mu ngeri zitandukanye, ibintu bitari bisanzwe bimenyerewe muri LinkedIn, ariko nk'uko insanganyamatsiko yacu bivuga tugiye kuganira ku buto bwacu cyangwa se uko ibihe byagiye bihinduka n'uko ubuto bwa buri muntu bwagiye buhinduka. Ndagira ngo abatumirwa b'uyu munsi batwibwire. Ndahera. Nitwa Umureza Joanna Gladys, ndi umunyeshuri, ndi mu mwaka wanjye wa nyuma w'amashuri yisumbuye muri Gashora Girls Academy. Nanjye nkaba naje kuganira uyu munsi muri LinkedIn. Murakoze. Njyewe nitwa Ngarambe François Xavier, ndi umugabo w'imyaka 58, nzuzuza mu kwa 12, nkaba nubatse urugo mfite n'abana b'abahungu 5. Murakoze cyane. Nitwa Nambe David, nkaba imyaka 29, nkaba nikora ku giti cyanjye. Ariko numvishije Mzee François duhuje igihe cy'amavuko ko nari navuze mu kwa 12, rero tuzashyire hamwe ukaba ufite igice cy'imyaka yanjye kabiri cy'imyaka yanjye kirumvikana cyane. tuzashyira hamwe. Murakoze. Nitwa Bigera Jeannette, ndubatse, ndi umumama w'abana 3, ndi rwiyemezamirimo, ni jyewe nyiri hoteli yabakiriye, muri umuyobozi wayo. Nitwa Sugira Urbaje, ndi umusizi by'umwuga, bafite imyaka 20. Murakoze. Barakoze cyane abatumirwa bacu, nk'uko mubibona basa neza kandi biteguye kutuganiriza. Mbere yuko dukomeza, ikiganiro cyatewe inkunga na Greenwich Hotel, kabiri hano i Remera, Cement, ifite amacumbi meza, ibyo kurya byiza, waba wifuza gusohoka n'inshuti cyangwa umuryango, ni karibu rwose turabakira. Hanyuma ubuto turi buze kwibandaho muri iki kiganiro ni icyiciro kiri hagati y'imyaka 12 na 20, cyangwa se ibyo twakwita adolescence. Turaza kugira ibice 4 tubwibanda muri iki kiganiro. Turaza kuganira ku muco, turebe imyambarire, imivugire cyangwa se imyitwarire y'umuntu muri icyo kigero. Turaza no kuganira cyane cyane ku burezi, aho turi buze kuvuga ku rugendo rw'umuntu mu gutora umwuga ashaka cyangwa se kariyeri yiwe. Turaza no kuvuga cyane cyane kuri technology, ariko muri ibi hiraza kwibanda ku gukoresha imbuga nkoranyambaga, ariko tutashaka kumenya kera byagenda gute, ni iki cyahuzaga abantu, se bahuriraga he cyangwa se basabanaga gute. Tuzaza no kuvuga ku burere bw'ababyeyi, aho turi buze kwibanda cyane cyane ku biganiro byo mu muryango. Ese bikorwa bite muri iki gihe? Kera se ho byakorwaga gute? Byari bifite akahe kamaro? Mbere yuko dutangira, nagira ngo mbaze buri muntu wese ikibazo kimwe na mu magambo make. Ni iki kintu uzwiho cyangwa wari uzwiho mu buto bwawe? Hanjye reka nitange urugero. Njyewe ubuto nubwo nsa nk'ari bwo ndi kuvamo, ndi umuntu utajya bicara hamwe, nyuma ndi mu bintu byinshi. Ikindi nakundaga filime cyane, nashoboraga kumara ijoro ryose ndeba filime n'undi munsi nkawumara, ariko ubu nyine tugenda dukora bigenda bigabanuka. Ndashaka mu rwego rwo kumenyana buri wese atubwira ikintu azwiho cyangwa yari azwiho mu buto bwe. Joanna, tubwire. Ikintu nzwiho biragoye, ariko ikintu nzwiho cya mbere ni uko ndaburana mu buryo bwiza, ariko ntabwo njya nemera kurenganywa, niba ariko nabivuga, no mu rugo cyangwa se kurenganya undi muntu no mu rugo. Mbese iyo mbona hari ikintu kitari kugenda neza, nganiriza, ninjye ufata iya mbere mu kuvuga ko iki kitari kugenda neza kandi numva cyagenda gutya. Si ibintu bibi, si mu buryo bubi, ni mu buryo bw'ikinyapfura. Ikindi kintu nzwiho, nkunda Imana, nkunda gusenga, nicyo kindi kintu nzwiho.
icyo njya numva abandi banyibukiraho hagati y'iyo myaka 12 na 20 ni ukwitonda, gusabana, gusenga no kuririmba. Ni byiza cyane. ubwo buto bwanjye niba navuga muri hagati ya 12 na 20 cyangwa se mbere yaho, nivuga mbere yaho harenzwe ku kintu kimwe. Nakundaga umupira cyane, nubwo abanzi bavuga atari ko natandikaga imbaraga zitwara umupira, ariko nakundaga umupira cyane ku buryo nkiri umwana ubu naragiraga inyana zikajya konsa za nyina, zikajya kona, nibere mu mupira natanga kwita. Ariko bankubitiye umunsi ejo nkongera ngasubire, nkagaruka bakongera bakubita ariko nkongera ngasubire. So abenshi iyo duhuye bajya bambaza atari kuba cyacu mu kagapira iyo duhuye muri urugero mwabwira ntiye imyaka ari murakoze. Nanjye ibyo nibuka mu buto bwanjye mu kigero cya ya myaka mwavugaga, icyo nibuka narinzweho ni ubwitonzi. Ikindi nakundaga guteka. Iyo twabaga dufite abashyitsi mu rugo n'igihe babatekeraga, ariko nubwo nari umukobwa ngakunda umupira cyane, nakundaga kureba, nta mondiyari yancikaga, najyaga gufana ku kibuga cy'umupira. Ibyo nibyo numva nibuka. Ibintu nakoze si byinshi ariko birajya gusa ni mu rwego rwo kwidagadura. Nakundaga gukina basket n'umupira mbivanga bihinduranya, kuwa gatanu nkajya aha, cyumweru nkajya ahandi. Ikindi nibuka ni uko nakundaga no kureba filime mu rwego ruteye isoni bihagije cyane. Ikindi nkakunda kwitabira ibintu by'ubugeni, ubusizi, abaririmba gakondo. Ibyo bintu bibiri. Murakoze cyane, mwabyumvishe ko buri wese afite ibyo yakundaga n'ibyo abantu bamuziho. Kugira ngo dutangirire ku burere bw'ababyeyi, ndaza kubaza Muzehe François hano, ese uburere bw'ababyeyi cyangwa se turibanda cyane ku biganiro mu miryango hagati y'ababyeyi n'abana, mu gihe cyanyu byakorwaga bite? Ntabwo byoroshye kuvuga ngo byakorwaga bite, ni nkaho tuvuze ko ari muri rusange, ariko buri muryango wari ufite uburyo ubanye. Kenshi byabaga mu gihe cy'umugoroba, twese duteranye, twese twabaga twatashye kare, nta muntu uri hanze igihe kirekire, ku buryo rero niho twasangiraga ibya kera, ababyeyi bakatubwira amateka y'ibyo babayemo, nyine tugasabana. Nicyo navuga. Yego, urakoze. Ese mama, mwe mu gihe cyanyu ese byari ibintu byahoraga mwaga muzi ngo uyu munsi turaganira n'ababyeyi, cyangwa byapfaga kuza gutyo bibazi? Ntabwo byabaga ari akenshi, ntabwo byazaga ari ibintu byateguwe. Byabagaho ko wenda hari ikintu runaka ababyeyi bifuza ko tuganiraho, bikaba byateguwe, ariko hari n'igihe mwisangaga muri kumwe n'ababyeyi mukaganira. Nkanjye kuko papa wanjye yari umwarimu icyo gihe, akenshi nimugoroba nagiraga amahirwe yo kuba ndi kumwe nawe, kuko nk'ibyo ntumvise mu ishuri nazaga nkamusobanuza, cyane cyane mu bintu bijyanye na fizike n'imibare akamfasha. Ubwo navuga ko guhera ku myaka 15 kuzamuka ntabwo nagize amahirwe yo kuba ndi kumwe na mama, kuko mama yitabye Imana afite imyaka 15. Ariko papa yatubaye hafi. Ntabwo twahungabanye cyane kuko twagiraga umwanya wo kuganira nawe, kubera ko twari dufite n'umuco na mama akiriho wo gufata igihe cyo gutembera turi kumwe n'ababyeyi. Uwo muco twarawukomeje, biradufasha. David, najya nkubaze, ese muri ibi biganiro nimba mwaragize amahirwe yo kugira, mwaganiraga iki n'ababyeyi banyu? Se yabaga ari igihe wakoze ikosa avuga ati ngwino tuganire tuguhane, yabaga ari igihe washaka kugira inama? Kuri iyi myaka n'imyaka umuntu aba ari gukura kandi byihuse, ese mwe mwaganiraga kuki? Buriya rero
ibiganiro byatukaga n'aho waturukaga icyo tuba tunabimenye. Hari abana bagiriwe imana bavuga ku babyeyi bize so bakagira umurongo babaha, ariko hari natwe twavutse ku babyeyi bize atari menshi make yagereranyije. So mu gukura kwacu twagiraga ibintu kandi nanone tumenye ngo abantu bagiye bakura ahantu hatandukanye. So mu gukura ahantu hatandukanye buri hantu hagira umuco waho. Ubu nambwira filime hari abangana nanjye bari bazi filime, ariko hari n'abangana nanjye nkanjye wamenye filime ari uko ngeze mu mwaka wa 3 secondaire nkajya kumva ngo umuntu yarebye movie ntareke ibyo niki. Ariko dukura twebwe nkanjye nkura kuko iwacu ni Nyagatare, ntabwo ababyeyi banjye bize menshi ku buryo bamenya ngo naho mwaka bampaga ntabwo ntibamenya ko nazikoze. So ariko twagiraga umwanya w'igitaramo tugatarama, mu gutarama akatubwira byinshi, mu gutarama tukigiramo byinshi, tukareba ababyina, tukareba abaca imigani, twumva abasakuza. Ariko nanone nimugoroba waba uri mu nka n'umusaza kuvuga ati ariko mwana wanjye ibi n'ibi akaguhana. N'abashiki banjye baba basigaye mu rugo uko batekana ba nyina nabo bakabahana, niko twebwe bakaduhanira mu byo turimo. waba wonesheje ugataha ahubwo atari ko urimo kaburara, ariko ubundi avuga ati ntabwo ari byo kuko uba wangiza gutyo. Ariko ya myaka tuvuga akenshi baraduhanaga ntitwumve ibyo batubwira, uko niko kuri. Baravuga ati ariko nyamuneka iki ntugikore, ahubwo ukarengaho ukumva uwo ahandi ibyo akubwiye nibyo bizima. Ariko mu kuduhana kwacu kwari uko, ntabwo twari dufite amahirwe ngo twajya mu amakonferensi nayo agiyemo ntangiye kujya muri secondaire, actually muri university ngira ubwo nagiye amakonferensi ngira, ariko secondaire zose yes nageraga Imana nkajya n'abandi bana bari tugakina tukajya, ariko ibintu byo guhanwa umuryango wabinyuzaga mu gitaramo, umukobwa aganira na nyina bari hariya, nawe ukaganira na ba papa. Of course na mama araganiraga ariko ntabwo byari cyane. Ariko iby'ubu ngubu n'abarumuna banjye batoya baraganira na mama wabo bagaheza. David ati twagiraga ibitaramo ese mbe twebwe ubu muri iki gihe duhuzwa n'iki n'ababyeyi bacu, kurikisha kuvuga wenda uko ubibona muri rusange cyangwa se nawe ubayemo ku giti cyawe. Kuvuga muri rusange njye mbona ubu mu miryango ntabwo ari n'ibyo bintu byo guhuza cyane. Uvuge ngo mushobora no kuvugana mutabigambiriye, uvuge ngo murahurira ahantu hamwe bibashe gushoboka ko ubu ngubu usanga nk'ababyeyi baba bafite akazi kandi nabo batabyiteye, ugasanga barushye amasaha y'ijoro cyane, n'umwana nawe ugasanga nawe ubwo kuvugana n'umubyeyi ntabwo abyumva kuko hari ukuntu ntazi aho byahereye, ariko hari ukuntu usanga umwana kugira ngo avuge ngo aravugana na se cyangwa se na nyina, ibintu ubona hari abatabyumva kimwe cyangwa se yumva yuko ari kuganira n'umuntu ukuze cyangwa se n'umuntu ushaje. Umubyeyi niwe ukurema, niba ariko navuga urema, yego ukugiraho ukurema mbese mu buryo uko uvuga uko utekereza. Akenshi tuba twara umurongo ngenderwaho wawe, mbese ukora ku mubyeyi wawe. Rero ni ngombwa cyane gusobanukirwa byinshi, kandi baravuga ngo utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yavuze. Donc ni ngombwa cyane ibyo baganiraho cyane. Kuba banaganira ni gake bibaho cyane, nk'uko bamaze kubivuga. Hariho imbogamizi nyinshi, akazi, amashuri. Nk'ubu ngubu ngewe niga mba mu rugo amezi 3 mu mezi 12 y'umwaka.
urumva 3 nayo atageramo cyangwa 2 n'igice rero biba bigoye ariko icyo tuba dukwiye kuganira n'ababyeyi akenshi tuganira mwana wanjye wenda kugira neza ari ibintu byinshi tugenda twiga nyine kugira neza kudahemuka ibintu nk'ibyo biba bikuremamo kuba umuntu ukwiye ariko hari n'ibindi numva tutaganiraho kandi bikwiye ko tuganiraho cyane mu myaka tuba tugezemo hagati ya adolescence 12 kugeza kuri 20 tutaganiraho kandi biri ngombwa kubera igihe tugezemo kuko wenda umuco wa kera wenda bashobora kuba batarabiganirijwe ariko wenda tuvuge nk'uyu munsi tugarutse nko ku kibazo cyo ubushuti muri iyi myaka yacu relation gukundana yego mu ngimbi n'abangavu ntago ari ibintu wenda bashobora kuba barababwiye cyane ariko njyewe numva ko bikwiye ko twabiganira kuko umufite telefone yanjye ndavugana n'umuntu ari hanze ari hano mu Rwanda ari kure yanjye ari hafi turavugana mfite kureba ibintu byinshi filime zirahari ariko icyo gihe ntago byabagaho cyane so hari ibintu muri iki gihe tutavugaho n'ababyeyi kuko icyambere umuco wacu utabyemera cyane ikindi cya kabiri kuko nta n'umwanya uhari. Murakoze cyane John avuze ikintu cyiza ndagira ngo Muzehe François aze kudusoreza ino ngingo ese abivuze neza ko bikwiriye ntamwe umubyeyi wareze abana ese kuko birakwiriye tujye noneho tugiye nko kubwira ababyeyi bajye baganiriza abana iki gikwiriye ndashaka kuza kudufasha kaza no kuvuga ku ngingo y'indirimbo ya umwana n'umutware ndumva byaba bijyanye n'uburere bw'ababyeyi turi kuvugaho. Birakwiye ko ababyeyi baganira n'abana imbogamizi zo ntizabura ariko ni byiza ko bijya mu igenamigambi ry'umuryango ry'ababyeyi rero kimwe ni uko ari uguteganya akanya ko gusabana kitwa akanya k'umuryango aho mwese muganira buri wese akagaragaza impano ze niho ababyeyi biga kumenya abana bakamenya n'ababyeyi ko hari nk'igihe mushobora kwicara muti mutwereke uko mwabyinaga icyo gihe mutwereke uko mwambaraga icyo gihe tukabereka noneho bakishima hari n'igihe batangara ngo iki giti cyabagaho icyo gihe kuko hari abana benshi bazi ko ibintu byose byavutse igihe cyabo bagatangara bakamenya ko ibintu byari bimeze bityo hari rero n'igihe ufata uteganya umwanya wa buri mwana buri mwana mwatemberana mwasohokana mugasangira ikintu icyo gihe rero igihe muri kumwe musa nkaho mungana arifungura akakwizera akakubwira akari ku mutima none ukabona nawe icyo uheraho kugira ngo umuhanure ariko ni ukumenya rero buri mwana ukazamugenera igihe cye atari ukuvuga gusa ngo umushake kuko yakoze ikosa ko nagiye nigishije igihe kirekire nabonaga ababyeyi baza gusura abana ku ishuri igihe gusa twabahamagaje cyangwa se baje kutubaza impamvu batsinzwe ariko kubasura byo bisanzwe ntibihabe aho rero nuko reka uwo mwana mufiteho umugambi nk'uko mwana yageze kubivuga hari icyo umuremamwo ikindi rero navuga nuko uko ngenda mbibona nuko gusa atari twebwe duhariwe kugira icyo duha abana ahubwo n'abana bafite icyo baduha igihe ufashe umwanya ugatega amatwi umwana umusangamo ubukungu butangaje akaguha impanuro zikumurikira cyane cyane dore ko tuba turi mu bihe bya kera iby'ubu tutumva neza bisa nkaho bidusiga hari igihe umwana wanjye nk'ibisobanuro akafungurira inzira aho ntashoboraga kuyibona kubera ko njyewe nari nifungiranye mu bitekerezo bya kera rero hari urujya n'uruza ni igihe cyo gutanga ariko no kwakira ni nabyo mvuga muri iyo ndirimbo ngo nayiririmba ifite imyaka 25 niho nayihimbye
ariko urumva hashize igihe imyaka 30 irenga 33 icyo gihe navuga mu mutege amatwi mu murangamire mu murebe umufungurira umutima abafitiye ubutumwa buhanitse yego afite icyo ababwira umwana rero kuva kera ntabwo ari uwo gutamikwa gusa ariko nawe ndavuga gutamikwa ku byerekeye ibitekerezo no kumureba ubwabyo birimo ubukungu akwigisha byinshi ariko bisaba umutima ufunguye umutima wakiriye urukundo kuko hari igihe nyine kubera ibikomere by'ubuzima umuntu ahora ari umurakare ndetse akarakarira n'abo yahawe kugukunda no kwereka inzira y'ubuzima kuko nta rukundo nta buzima muri make nibyo navuga bisaba kubiteganya kumva ko bifite agaciro mbere na mbere bikaba ikindi rero navuga ni gusangira ku meza hari nyine kubera ayo ngira ngo ubuguma mu rugo cyangwa se couvre-feu ituma dutakare ituma nibura twese ku isaha iyi tuba twageze imuhira mbere ya 3:00 tuba twahageze ubwo urumva rero iki ni igihe cyo kongera kwiyubaka muri ibi kubaka tukibaza tubanyeho dute noneho gusangira rero ku meza ntako bisa niho umenyera umuntu icyo akunda uko arya niba ari agira niho umuntu yirekura buriya ku meza umuntu ntabwo avuga iki muri ku mutima ku buryo bworoshye aho rero niho umenyera umwana ukamenya hari igihe babwirana ibanga ko basetse umbwira icyo musetse ukasanga bakubwiye akantu gashya none ugenderaho ukabereka inzira na bya bindi umuraza yavugaga bijyanye n'ubushuti hagati y'abahungu n'abakobwa bo muri icyo kigero nabyo tukabigeraho n'igihe tugira amahirwe ko nubwo tuba tutarabibwiwe ariko igihe uzi ko nayo ari ingingo ngombwa mu kubaka umwana mu kumurera icyo gihe nawe urabyiga ukabisoma ukahugurwa kuko ibintu byose dufite ntabwo twarabihawe koko ariko tugomba kubikarishya kubinoza kuko isi haba amahugurwa mu bumenyi ubu n'ubu hari n'amahugurwa mu bumenyi aho ngaho nabwira ababyeyi rero kugana ahashoboka bazajye babaririza ahashobora kuboneka amahugurwa yo kurera abana murakoze cyane nk'uko mwabyumvise batubwiye ko kera habagaho ibitaramo byahuzaga abana n'ababyeyi aho batangaga impanuro cyangwa se kuganira bisanzwe ariko byagaragaye ko kuri iki gihe kubera imirimo myinshi ni ikibazo ko ababyeyi baganira n'abana ariko muzehe François twibukije yuko ni ngombwa cyane ibiganiro hagati y'ababyeyi n'abana kandi ntabwo ibi bikwiye kuba kwakira cyangwa se no gutanga ni ukuvuga ngo ababyeyi bagomba kugira ibyo babwira baha abana babo ndetse n'abana bagomba kugira ibyo baha ababyeyi yewe mubyeyi cyangwa se umwana uri kutureba ni inshingano zawe kumenya ko mu muryango ibiganiro birakenewe nimba ufite ikibazo yabwa umwana menya ko ugomba kukibwira ababyeyi baba badafite umwanya gerageza kubumvisha agaciro k'ibiganiro mu miryango murakoze rero reka dukomeze ku ngingo ya kabiri tujye kuvuga ku uburezi ndagira ngo tuze kwibanda cyane ku rugendo rwa muntu cyangwa se rw'uwo muntu muri icyo kigero cy'imyaka hagati ya 12 na 20 mu guhitamo umwuga ashaka kuzakora ese bigenda biti muri iki gihe ndagira ngo dutangire ubundi muri iki gihe uko bigenda iyo tubwire ese ninde uguhitiramo ushaka kuzajya wowe ni uko ukunda bigenda biti ndakeka harimo impamvu nyinshi bituma uvuga uti ngenda ndiga iki ngiki cyangwa se ndakomeza muri iki ngiki kuko nk'ubu muri segonderi umuntu atangira kwiga hari ibyo ushyira ku ruhande hari n'ibyo ukomeza guhera mu mwaka wa 3 ngo urangije wa 3 mu wa 4 nibwo utangira ubuzima bushyashya ku ishuri rero nkeka yuko singiye kunenga cyangwa se gukora iki kuvuga nabi ariko nkeka yuko guhera mu mwaka wa 4 imyaka umuntu aba afite
ntabwo ihagije ku buryo uhita uvuga uti ngewe ndahita mfata iki cyerekezo runaka, ariko ukuntu bigenda muri iki gihe ababyeyi baracyafite uruhare runini mu byemezo umwana afata, ukabashya n'ubwo umwana yaba asa nk'aho ari muto mu myaka, ariko usanga mu mutwe ashobora kuba akuze cyane, ari afite ubushobozi bwo kwihitiramo icyo ashaka kwiga, cyangwa se yavuga ati ngewe ndakomeza ibi ngibi mbireke, ariko ugasanga rimwe na rimwe ntabwo bibuza n'umubyeyi. nuko bikaba ngombwa yuko umubyeyi amufatira icyemezo akavuga ati iki ngiki. Hari n'igihe aba agendera ku bintu bya kera avuga ati siyanse nizo ziba zifite, nizo zirema umuntu, ugasanga nyine niho ashaka gusunika umwana we, kandi umwana we wenda ashaka kwiga ubumenyi bw'isi n'ibindi bintu bitandukanye, amateka. ubu ngubu haracyarimo uruhare runini rw'ababyeyi runini rwose. ngo haracyarimo uruhare runini cyane. Jona, ese wowe ubona muri iki gihe umubyeyi akwiriye kugira, igihe wageze mu wa kane cyangwa se muri superiere, umubyeyi akwiriye kugira uruhare rukomeye mu kintu ugomba ushaka kwigana, ku cyo utora mu byo ushaka kuziga, akwiye kujyamo uruhe ruhare, cyangwa se nimba nta narwo utubwira? Njye numva ko uruhare ni ngombwa, uruhare ni ngombwa kuko agomba kugiramo uruhare, ariko ntabwo agomba kuguhitiramo 100%. Niho bigaruka, hari igihe umubyeyi aba yaragutoje yuko akuremamo kuba ufite amahitamo buri gihe. Hari n'umubyeyi uguhitiramo mpaka ukuze. Ni ukuvuga iyo hari aho ugera ukaba nyine uri umuntu ufite imyaka wenda nk'iyo ufite, ariko utabasha kwihitiramo ikintu runaka. Kandi njye wenda uko narezwe, buri gihe bampa ibintu bibiri nkagira icyo mpitamo, wenda we akazambwira ahangaha ndahabona aya mahirwe, aha ndahabona aya mahirwe, njye ku inama nakugira ni fataha kuko bimeze gutya, ariko si itegeko. Guhera tukiri bato iyo badutoje kugiramo amahitamo, umubyeyi ubundi akugira inama ariko nta guhitiramo. Ariko hari n'igihe bararezwe ko baguhitiramo ibintu byose, icyo gihe hari aho ugera nyine n'ubundi utabashe kwihitiramo, ugasanga n'ubundi umubyeyi bibaye ngombwa akaguhitiramo. Ariko uruhare rwo rugomba kuba ruhari nk'inama, apana kuguhitiramo ngo jya ahangaha. Arakoze cyane mu kuba mbishoboye, siko bikunze. David igeze kutubwira mbere yuko dutangira, agira ngo agire ikintu atubwira kuri byagenze tujya guhitamo ibyo ni uko bakubwiye ngo iki kintu cyo gifite isoko, waje guhitamo gute icyo uri cyo ubungubu? Njyewe ntabwo navuga ko umubyeyi guhitiramo ari ikibazo, kuko umubyeyi aguhitiramo mwamaze kujya inama. Se umuntu yakugiriye inama akavuga ati ariko uhitemo geography, ukaza kwihitamo nawe ubyiyumvamo, ntabwo ari ikibazo. Umuntu kukugira inama ariko yewe nkoresheje inararibonye, icyerekezo cya vision 50 cyerekeza aha, nyamara aha hantu ashobora kuzakugezayo. Ibyo ntabwo ari bibi, ariko aho byose bipfira niho muzehe yavuze. Ababyeyi kuganira n'umwana, akabanza akamenya umwana akunda iki, akajya anamugira n'inama yaramaze kumenya umwana we ni iki, ese yiyumvamo iki, kugira ngo yatara ya passion afite ayizamure. Ariko ukabanza umubyeyi akareba umwana uko akura, akamuganiriza, akamubera ubwo n'undi mujyanama uzabona uruta umubyeyi wawe. Niyo yakugira inama mbibura ntababyifuza, ashobora kugira ngo ati nawe ufite ubumenyi bukeya, ibyo birashoboka. Ariko igihe hatari icyo umubyeyi kuganira n'umwana ngo amenye umwana wanjye arifuza ibi, arakura ashaka ibi, umubyeyi akajya aravuga ati ariko urabizi ufite ubwenge nabonye byose ubitsinda, uzakora iki ngiki, aba bari ikibazo. Ntabwo njye navuga ngo nabikoze kubera umubyeyi cyangwa iki. Akenshi nuko iyo ukura bavuga ngo umudokita ukumva utari kunanza dogita, umujiniyeri wari ukavuga ngo umujiniyeri yubatse serene ukavuga ntari mu bakozi bagaserika. So ariko ibyo twebwe twabikuremo kubera yuko
nk'uko nababwiye background yanjye ntabwo umubyeyi w'umudogiteri uzabigira wenda nawe ko wanjye wanyigishije akangira uwo ndi we n'inama yangire Bible ntabwo ari njye kumbwira ngo nige engineering ifite amafaranga pe u Rwanda turacyubaka kujya muri 2050 tuzakena engineers ndoyo dufite isoko ariko ntabwo bavuga ngo isoko kuba rihari buri muntu wese yari engineer isoko rishobora kuba rihari ariko tubyiyumvemo kandi ntabwo opportunity iri muri engineering gusa opportunity iri hose uyu munsi hari uwiga hoteleri akumva ngo arimo arakora gusa ariko urugero rwo ntabwo ari KFC yajya gutangira KFC yari umusaza ariko hari ushobora kuba arabonye ageze ku myaka yo kuri retirement mbere ko atangira KFC bati umusaza yize ibintu ashaje nta n'icyo ageze ariko nyuma bikaza kujya ni ukuvuga ngo opportunities ziri hose kuko umuntu yakoze PCM ni urugero PCM physics mathematics and chemistry ni ukuvuga ngo umuntu afite right yo combining imibare na physics akajya muri engineering afite right yo combining imibare na physics akajya muri biochemistry cyangwa se akajya muri za chimie cyangwa se akajya muri mechanical engineering chemical engineering you know none se uzavuga ngo kuko byose yabyujuje ngo okay umwana adafite ubushobozi najya gukora chemical engineering najya gukora you know biochemistry biophysics najya gukora engineering ariko kubera ko mwaganiriye ukamenya ngo umwana ndi guhanga uko akina korogoshora telefone uko akina korogoshora televiziyo nyamara uyu muntu ashobora kuzaba electronic engineer asa wowe electronic engineer byumvamo ati nanjye nibyo nshaka ukamusapotinga from nicyo ngewe nanashishikariza n'ababyeyi nanjye nzabaho ejo nawe uzabaho ejo ko waganiriza umwana ukamureba agikinisha imikino ukamutega amatwi nk'uko muzehe yabitubwiye noneho ugakoresha irya mukuru ukabisanisha n'aho icyerekezo kijya kuko ugomba gukora none ukora projection umuntu rero uyu munsi twicara tukiha vision 2050 ni projection yaho dushaka kujya umubyeyi rero uba urebye n'ibyo kuturusha ukabigiraho umwana inama yanahitamo agahitamo agendeye ku nama wamugiriye ariko apana kumubwira ngo nudakora engineering uzaguha amafaranga kuko hari ababyeyi bameze bati nudakora engineering nyoko azagutangira cyangwa so azagutangira murakoze. David arakoze cyane nagira ngo baze ikibazo hari imyuga muri iki gihe isa nkaho umuryango nyarwanda muri rusange cyangwa se ababyeyi badaha agaciro kumva nk'umwana yavuze ngo ngiye kuririmba ati ugiye kuba ikirara ugiye gutangira kuba gutya mama ndagira ngo tubwire ese wo ubibona ute ni hari imyuga kuko tudakwiye kuba duha agaciro muri iki gihe ko kera uko tubyumva hari imyuga yari ihari nyine yavuga ngo iyi niyo abantu bazahitamo n'utaba umuganga uri umwarimu cyangwa uraba ibindi nk'ibyo ariko ubu ngubu ubona ku isi igenda itera imbere haje ibintu byinshi ese ubona koko bikwiriye ko hari imyuga yagakwiye kudahabwa agaciro cyangwa se n'icyo babwira abo babyeyi badaha agaciro iyo myuga kandi koko bigaragara ko abana aricyo kintu bakunze kandi bishimira kujyamo uko mbibona njyewe nta mwuga udakwiriye guhabwa agaciro ibihe nyine bigenda bihinduka uburere bwari buhari kera ntabwo ari bwo buhari ubu ngubu ubuhanzi bukorwa kinyamwuga ubu ngubu ni bya bindi nyine twavugaga byo kuganira n'abana bacu iyo umwana muganira umuzi icyo akunda ubasha no kumugira inama niyo mpamvu numva rero ko niba ubona umwana wawe afite iyo attitude ubona ko aricyo kintu ashoboye ahubwo icyo wamufasha kugira ubumenyi kugira ngo abikore kinyamwuga bizagira aho bimugeza atari ukubikora just kugira ngo abikore gusa ariko nanone bikagendera kuri bya bindi ubona ko we ashoboye
kubikora kinyamwuga njye numva aricyo cyangombwa, no gushyigikira umwana mu byo ubona ko ashoboye kandi akunze, kuko ushobora kumubwira utoya wijya muri biriya by'ubuhanzi ukamubwira uti genda ujye kuba mwarimu ni urugero, ariko ugasanga we muri we ntabyiyumvamo ndetse ntanabishoboye, kubera ko bitari muri kamere cyangwa se no mu myigire ye ukabona ko atabishobora. Ni hahandi nyine tugomba gushyira imbaraga cyane mu kuganiriza abana bacu. Ahubwo hakaba ari n'ubundi butumwa numvaga nifuza gutanga nk'umumama, kuko muri iki gihe murabona yuko dufite ikibazo cy'abangavu batwara inda zitateganyijwe. Twe rero nk'ababyeyi, cyane cyane ababyeyi b'abagore, dufite uruhare rukomeye cyane rwo kuganira n'abana bacu b'abakobwa, bakatwiyumvamo, kuko tukabagira inshuti imbere ya byose, kuko iyo umuntu atakwiyumvamo, atamufitiye icyizere kugira ngo akwifungurire muganire, biragora no kumugira inama. Ari naho nyine tugomba gushaka n'umwanya wo kujya tuganiriza abana bacu, tukabagira inama, tukabereka inzira, yajya no gukora ikosa ukarigarurira hafi, ikibazo kitaravuka. Atanze ubutumwa bwiza. nakongera wenda yaravuze ababyeyi b'abadamu bajya baganiriza abakobwa, ariko nyamara izi nda z'imburagihe ntabwo hari abakobwa bakwiye kuganizwa gusa, n'abahungu bakwiye kuganizwa, baganizwa na ba nyina, baganizwa na base, ariko nabo bakwiye kuganizwa ntibasigare inyuma. Niba uhandura umukobwa se kuki utahandura umuhungu wawe? Bose turabahanura birumvikana. Njye navugaga by'umwihariko kuri icyo kibazo, ariko mu by'ukuri ni ikibazo kireba bose, baba abahungu baba abakobwa. Ariko akenshi usanga uko mbibona, usanga abana b'abakobwa batakegera abamama wabo cyane ngo babaganirize. Birumvikana ko nkanjye mfite abana b'abahungu bari muri iyo myaka, umukobwa we ni mukuru, yarangije kaminuza, ariko ntabwo bibuza ko nawe tuganira. Nabo b'abahungu rero dufite uburyo tuganira, ndetse na papa wabo bakabaganiriza, kugira ngo niba hari nk'amatsiko bafite nko ku kintu. Akenshi usanga mu muco nyarwanda, cyane cyane wa kera, wasangaga bataganira n'abana babo ku bijyanye n'imyororokere. N'ubu ngubu rero umuco uracyahari, usanga abantu babitinya, ariko buriya iyo umwana wawe wamugize inshuti, hari uburyo nyine ushobora kubimubwira ariko akabyumva, aho kugira ngo azajye gusaba ya nama hanze, wenda bayimubwira uko itari. Ibyiza ni uko wakwegera abana bawe mukaba inshuti, mukaganira kuri byose. Murakoze cyane ko tumaze kubyumva rero n'ibiganiro mu muryango, ababyeyi nabo baba barabiciye mu rugo, ibyo baracemo bitandukanye, cyangwa se biba byari mu gihe gitandukanye, ariko baba bafite experience ihagije. Nakomeza kubibutsa rero ko mwakomeza gukora subscribe kuri YouTube channel Teens itegurwa na Rise Education, ikiganiro ni The Chat nk'uko mubizi, kandi nanone ikiganiro kuri uyu nshuro cyatewe inkunga na Greenwich Hotel iri hano i Remera ku Gisimenti. Mwatugana rwose, tubafitiye byinshi byiza. Dukomeza najya none tujye ku muco. Uyu munsi hari igira iti umuco rwose, abana b'iki gihe twataye umuco. Hari n'ikiganiro ndumva Teens bigeze kugira, bavuga kuri iyi ngingo y'uko y'ijambo twita umuco cyangwa se ko twataye umuco, ariko ndagira ngo tubivuge mu buryo bw'imyitwarire, imivugire cyangwa se imyambarire y'iki gihe. Ese ugereranyije na kera byari bimeze bite? Kugira ngo Muzehe François abanza tubwire mu gihe cyanyu, iyo wumva ngo iki ngo twataye umuco, ngo nambara imyenda migufi, ngo wambara za deshe, ese wowe wumva bimeze bite ugereranyije n'uko igihe cyanyu byari bimeze? Ndumva wibanze cyane ku myambarire cyangwa imyitwarire. Imyitwarire ngewe navuga gusa ko kera mu gihe cyacu
igihe muvuze kera buri gihe simanya igihe muri ya myaka nari ndimo yego navuga ko buri gihe cyagiye kigira imideri yayo nko mu myambarire nk'uko twabivugaga abahungu twambaye pate d'elephant uvuga ko na amapantaro yamanukaga hano afashe yagera hariya akagira atya na gudire ni inkweto nini cyane zifite imbere hanini na taro ndende ukuntu ariko nyine ubwo nyuma byaje gusimburwa na crayon ni inkweto nk'izi zicongoye cyane ariko na shimboke na gapantaro kuva hano kugera hariya nyine agacupa nyine ukagenda ukumva ko ubwo kera twagiraga afro niyo isokozo yacu bamwe dufite amahirwe yo kugira imisatsi myinshi rero tukagira buri gihe cyagiye kigira ibihe byabyo abakobwa ntabwo umenya ntarabarebaga cyane ubu ndashakisha abakobwa b'igihe cyane nkababura madamu Jeannette araza kutubwira ariko icyo gusa nabonye ni uko ikintu cyitwa umuderi ni ikintu gihindagurika mu bihe kigahindagurika igihe rero umuntu agenda ahindagurikana n'ibihe ashobora gutakaza uwo ari we aho rero niwo umuntu agomba no kwibaza ati njyewe ndashaka kuba nde ndashaka kuba iki ndashaka ni izihe ndangagaciro zanjye niba ndi umukobwa nkavuga ni bon okay ikindi rero ni uko mu bihe bya kera nubwo abakobwa hari igihe bambaraga mini ariko indoro twari tubafiteho ntabwo ari kimwe nk'iyo uyu munsi tubafiteho mvuze tubafiteho kuko nanjye nkuze ufite indi ndoro kubera ibyo mbamo turi mu isi uyu munsi ya igitsina cyamamaje nyine aho uciye hose babivuga wagera kuri interineti ukabibona ibyo byose rero bituma ubwonko bwawe kuko buriya igitsina igikoresho cy'imibonano mpuzabitsina cya mbere ni ubwonko ibyo wibitsemo kera rero twasaga nkaho turi mu isi isukuye idafite ibyo bintu byinshi cyane uyu munsi uragira gutyo ukabigwa noneho waza kubihuza n'uko abantu bameze ugatwarwa ugashobora gusenya urugo rwawe ugashobora gusenyera undi n'ibindi ugasanga n'ibitekerezo bishya uburenganzira bwo kubonana n'ushatse bwaravutse ngo ni uburenganzira bwanjye uwo nshatse igihe nshakiye icyangombwa ngo ni ukwirinda ugasanga ngo nyine ngo twishimishe ariko mu mutekano twirinda ugasanga icyo kintu kikwije kera ntabwo nyine nashobora kubona umukobwa nkamubona ariko kubera ko isi nari indi mita njyanaga aho ngaho nicyo gituma rero uyu munsi imyambarire y'abakobwa igomba gutekerezwaho kurusha mbere ntuvuge ngo kera se kwambaraga batya ngo natwe reka hari abantu babigenderaho ngo kera ngo ndetse na mbere nuko abazungu baza ngo wabonaga abantu bambaye gutya n'utubereze hari amafoto tujya tubona ariko si umuhungu w'icyo gihe n'uburyo babareraga hari batahura cyane byari bimeze kimwe n'uyu munsi ibyo nibyo tubona ku mashusho ariko se mu buzima bwa buri munsi none se nzaze ndi umukoresha mbona agakobwa kaje gukora yambaye ikintu gutya aje imbere azaniye raporo arasohotse ndebye izo ntege ze nzabigenza nyuma y'akazi ni ukwitonda rero mbese ibi bintu byambariye iki mbese bifite ingaruka dore ko muvuga ko ubu ngubu abantu basigaye babiganira ku buryo bworoshye no mu rugo ni ukuvuga ko abana banjye nabo mbarera nkurikije ibyo abana rero aho muciye mubona ibimuri hari ikizavuka muri mwebwe kimeze gitya kizatuma mushaka kubasanga hanyuma bibyara ibi n'ibi muzifate rero mufate amaso yanyu mufate amatwi yanyu mufate impumuro ndetse kuko hari ibyo bita ngo na kera hari
ibyo biteraga ngo ni kazumbature ntabwo ari ibyo ni imibavu umwana wanjye kera ndamubwira nti rero nujya kubyina itware neza kuko igihe wegereye cyane dore ko babyita gute harya ngo ingwatiramubiri wumva indi uko umwumvise ugashyuha washyuha ugashaka ko mujya kwiherera hari bikazavamo ibi n'ibi menya mvuze byinshi bitegeranye arakoze cyane nagira ngo twahoze tuganira kare byamvuga twataye umuco wumvise icyo muzehe François amaze kuvuga ese uracyabyemera ko kuko tutataye umuco cyangwa twawutaye ibyo muzehe Ngarambe avuze ni byo cyane kandi ndakeka ibyo nari kubwira ntabwo bitangiye cyane n'ibyo ngibyo kuko ntavuze mu Rwanda gusa ku isi habaga ikintu cya imbere kera cyane habaga ikintu cya etike cyangwa se ikintu bavuga ngo ni umurongo ngenderwaho w'imico nyine abantu bose bahurizaho ariko uko imyaka yagiye ishira hajeho ikintu cya normalisation ibintu bakabigira ibintu bisanzwe mbese ntibumve yuko hari ikibazo kirimo ariko wagera ku muco wacu wo mu Rwanda njye mbona icyabaye atari uguta umuco ahubwo nta nubwo twigeze tuwumenya kuko nk'ubu ngubu igihe cy'ibitaramo igihe cy'iki ntabwo tubigiraho amahirwe usanga hari n'ababyeyi batawuzi wajyanisha n'ibyo bavuga ubu ngubu ugasanga biravuga donc ahantu hose uko generasiyo zisimburana hari ibintu bihinduka ahubwo ikibazo ni barahinduka hari icyo bazi bari bugendereho cyangwa se barahinduka hari icyo bagumana donc identité est-ce que barikomeza cyangwa barikomeza n'ubu azemo ikibazo rero kumva abantu batekereza neza kuvuga niba abantu barataye umuco cyangwa se ahubwo umuco niba bawuzi ngo babone kuwuta barakoze cyane ngo ntitwataye umuco ahubwo bisa nkaho tutawumenye ese David nagira ngo tubwire nimba kuko turabyemeranya ko bisa nkaho tutawumenye ntabwo ari nawo bisa kuko benshi muri twe ntabwo twawumenye umuco wa nyawo ese ninde uri mu makosa kuko wumva nimba abana b'iki gihe tugira ibyo dukora bakavuga ngo mwataye umuco cyangwa se ntabwo ari wo muco ni ikibazo cy'ababyeyi ni ikibazo kiraza kurinda ikindi kandi ese tubyitwaremo gute muri icyo gihe bavuze ko twataye umuco kandi ibyo turi gukora twe turabona ntacyo bitwaye ariko baravuga ati bino birabashora mu ngeso mbi cyangwa se batuma mukora ibindi bintu bidakwiriye turabyitwaramo gute nk'abo bantu twavuze ari muri cya gihe cy'imyaka 12 na 20 kuko ni benshi badukurikiye ubundi buriya mu by'ukuri biragoye ntabwo wavuga ngo uyu ni umunyamakosa uyu ni we munyakuri kuko nureba tugendeye ku Rwanda uko ruteye n'ibyo rwanyuzemo n'uko twabayeho biragoye uyu munsi ndatanga urugero rwawe urimo kwigira muri Amerika nyuma y'imyaka 5 cyangwa 10 uzaba uri umuntu biragoye ko uzumva ko umwana wawe akaba yafata umuco ahubwo uzaba ushaka ko yiga umunyamerika kubera ko ubu environment irimo gukuramo uyu munsi niyo uzifuza ko umwana abamo reka nkuru twarahunze tugira gute okay ntabwo ngende bahunze barahunze nanjye ngo cyane ariko uragerageza ukareba umubyeyi wahunze akagenda akigira i Burundi akigira Uganda akigira Kenya uyu munsi arabyara umwana ururimi rwa mbere amubwira good morning bonsoir urwo ni rwo rurimi rwa mbere mutoza akumva yuko kuvuga good morning bonsoir niko gusirimuka rero niba navuga ko ikibazo ntabwo naburemenga umubyeyi ngo ntabwo kuko nawe harimo abataragize umwanya wo kumenya umuco kubera uko bagiraga batya bari hasi bari hejuru ibyo ntabwo barenganyiriza na bose bifuza kwirirwa bagira sibyo so iyo wagiye ubukiga ugasanga bavuga urukiga nawe uvuga urukiga kugira ngo ubeho nicyo cyabaye ku babyeyi bacu ntitwabaye ariko noneho babandi tuvuga ngo okay kuva noneho tuvuga ngo tumeze neza uburyo tutize nabwo twawiga ntabwo ari turere
aho tuvuga ngo ikibazo n'ababyeyi ngo ikibazo n'abana burya icyo twaciyemo nuko twabiciyemo ariko aho tubivuyemo twamaze kuba neza noneho turebe ariko se aho tutameze neza twashyira izihe imbaraga niba ari mu muco twashyira izihe imbaraga ariko turiho utangira kuvuga ngo yewe umubyeyi niwe ikibazo ariko umwana we ntabwo unyumva ntabwo ari njye numva yuko twamaze noneho kuvuga ngo turi iwacu umuco inyarwanda tumenye ikinyarwanda tuneze kirazira zacu nk'ukuntu uzarebe nk'abayapani urugero umuyapani umuco uhora ari umuco niyo mwakora safi umuyapani umuco kuva uko batangiye ku developing up to now kandi ya technology tuvuga bayigezeho kuturusha ibyacu ntabwo ntawe nje nashyiraho ikosa gusa icyiza nuko twamenye ngo umuco ntitwawumenye umuco waracagutse cyangwa se waje mico ibyo byose tubimese niba ari cyo turikuremo niba tutarawumenye noneho turawumenye tutangiye tujya imbere nicyo gihe nasangiza abadukurikira murakoze. David arakoze cyane ngo nimba umuco warajemo imico birashoboka ko ntarirarenga birashoboka ko twakikosora twese umuco tukawumenya ndetse n'abazadukomokaho nabo bakazavuka bawuzi. Tujye ku ingingo nyuma tujye kuganiraho ni ku mibanire hagati y'abantu twavuze harimo icyakigero cy'imyaka hagati ya 12 na 20. Kuri iki gihe urasanga duhuzwa n'imvuga nkoranyambaga. Bagira ngo Madame Jeannette banza tubwire ese kera mu gihe cyawe sinzi nimba harabagaho imbuga nkoranyambaga byari bimeze bite wahura gute n'abantu muri icyo kigero kimwe mwahuzwaga n'iki mwahuriraga byabaga byagenze gute? Murakoze. Icyo gihe imbuga nkoranyambaga birumvikana ntazabagaho cyanjye mfite imyaka bavugaga ariko twahuriraga ku ishuri tugasurana ndetse na za telefone ababaga bazifite bari bake pe ariko ntabwo byabuzaga ko iyo communication ibaho. Ikindi ndibuka ko habagaho kwandika cyane amabaruwa cyari n'ikintu cyiza kuko nk'utubaruwa abantu bagiye banyandikira icyo gihe n'ubu ndacyatubitse ko ndibuka iki gihe muri 88 nibwo nagiye mu Butaliyani ngiye kwiga nari mfite imyaka 20 buri byumweru 2 nabonaga ibaruwa papa yanyandikiye nabaga nishimye bidasanzwe. Urumva hari indi moyen de communication ariko nanone ntabwo byabuzaga abantu ko bakominikana noneho cya kintu kinakigumana nk'urwibutso nubwo ikoranabuhanga naryo rifite ibyiza byazanye kuko bituma bwa butumwa cyangwa se ya communication yihuta bituma ubasha kugira ubumenyi utakabonye mu ishuri wifashishije rya koranabuhanga bituma imirimo dukora yihuta ariko n'icyo gihe twabagaho yego ntitwabagaho ku kigero nk'icyo tubaho ubu ngubu ariko nyine twahuriraga henshi wenda ugasanga abantu barahurira nko mu bukwe bagahurira mu minsi mikuru itandukanye bagahurira ku ishuri cyangwa se nk'aho ngaho abana twabaga turi mu kigero kimwe twagiye kureba umupira byari ibyo ngibyo cyangwa se tugahurira mu rugo tugakina ugasanga abantu ntabwo bahugiye muri rya koranabuhanga nk'uko bimeze ubu ngubu habagaho gusabana cyane ugasanga hari ikindi kintu byongeraga tutagifite ubu ngubu ubumuntu ubu ngubu bwaratakaye kuko usanga buri wese ahugiye muri telefone ari na bya bindi twavugaga bituma ababyeyi yaba hagati yabo cyangwa se hamwe n'abana babo batabasha kuganira ko na cya gihe gito ufite usanga buri wese ahugiye kuri ya telefone kubera rya koranabuhanga. Yego ni ryiza hari ibyiza byatuzaniye cyangwa se rizana ariko nanone tugomba kwiga kuririmita tukagira n'undi mwanya wo gusabana.
Madame Jeannette ngo bisa nkaho uwo muntu bwatakaye. Joanna ndagira ngo tubwire nkawe uri kubibamo cyane ko dukoresha imbuga nkoranyambaga, ese ubona ari ikihe kintu biri kwica cyane? Ibyiza byo twese turabizi ndetse n'abakuze nabo barabibona, ariko se ni iki kintu biri kwica cyane muri iki gihe? Ndumva ntabwo ari ubwa mbere nganiye kuri iyo suje. Ikintu cya mbere nk'uko mama yabivuze ni uko hatakaye ikintu nakwita mu cyongereza genuine love, nta urukundo rw'umwimerere. Ubu ngubu uko mbibona, uko tubayeho, wishimira cyane kuvuga umuntu utareba, ushobora kuba utazi, ushobora kuba mbese utazi n'icyo agamije, icyo agushakaho, kuruta uko wavugana n'umubyeyi wawe, kuruta uko wavugana n'inshuti yawe muturanye, kuruta uko wavugana na mukuru cyangwa murumuna wawe. Rero ikintu cya mbere riri kwica nk'uko babivuze ni rwa rukundo nyarwo ruri hagati y'umuntu. Nkaba nzi ngo uyu muntu ateye gutya, ameze gutya, akunda iki, yanga iki. Icyo nicyo kintu cya mbere gishe. Ikindi cya kabiri ni ibintu tugenda tumenya mu gihe kidakwiye cyangwa se mbere y'igihe, niba ariko navuga. Kuri internet nta kayunguruzo kabaho, niko nabivuga. Icyo ushatse cyose urakibona, kandi urakibona uko kiri, waba ubifitiye imyaka waba utabifitiye imyaka. Mbese birahari, yego hari ingamba zimwe na zimwe zafashwe, ariko nazo ntabwo zikarishye ku buryo umwana atabasha kubona ikintu runaka. Rero hari ibyo tutamenya, hari ibyo dutangira imburagihe, hari ibyo tumenya imburagihe. Ikindi kintu cya gatatu ngewe nemera ni uko mbona byadindije gutekereza cyane birenze, cyangwa se kuba ndi kuri Facebook, kuri WhatsApp, nta kintu gihambaye ndi kwiyongera, kuruta uko nafata igitabo nkagisoma, kuruta uko nafata wenda ikindi gikinisho, wenda nkaba namenya ukuntu bafatanya ikintu n'ikindi, nkaba nabikuramo ubundi. Bituma tudatekereza cyane kure. Ubu turi mu nshuti, yapostinze iki, uyu yakoze iki, muri ibyo byose kandi tugatakaza uwo uriwe. Kuko niba ugezwe, hari ibyo bita aba influencer kuri social media, uri yagezweho, afite amukurikira runaka, akoze iki, sinkitekerejeho ko wenda ngo ni kibi cyangwa ni cyiza, cyangwa niwe nikameze, ndi butekereze ngomba kugikora kugira ngo ngerweho nanjye, ngomba kugikora kugira ngo nanjye mbashe gufitinga in, gufitinga, sinzi ijambo ry'ikinyarwanda nabikoresha, gufitinga in muri urwo rugero. Mu by'ukuri ntatekereje ese nyuma y'ibyo akora uwo ari we, ngewe ndinde, ndakuramo iki, ndareka iki. Rero byatumye cyane cyane habaho gutakaza icyo uwo uri we, cyangwa loss of identity in teenagers cyane dukurikira aba influencer, kandi bo barabikuramo amafaranga, twebwe turatakaza aho turi bo. Abakoze cyane ngo twe turatakaza aho turi bo. Kugira ngo Muzehe François tubwire, we abivuze nk'uko abibona nk'umuntu uri kubibamo, ese nkawe nk'umubyeyi, wowe ubona izi mbuga nkoranyambaga ni iki kibazo? We yabivuze nk'uko abibona, abibamo, ariko wowe ubibonera kure, niko nabyita, ariko urabona ingaruka zabyo. Ese ni izihe ngaruka ubona zibiri gutera ku bantu? Ntabwo mbibonera kure, birimo nanjye bifiteho ingaruka. Kuko babivuze, kimwe ni ukuba kure y'abakuri hafi, ukaba hafi y'abari kure, babivuze. Ikindi ni ukwakira ibyo bintu byose bikwimenamo. Hari umuntu nigeze kumva abwira urubyiruko ati ntimukabe ingarani. Ingarani ni ahantu bamena imyanda yose y'amoko yose, ariko abaha n'urufunguzo kugira ngo ntibabibe, shungura. Ni ukuvuga ko urubyiruko uyu munsi rukeneye imbaraga twebwe tutakeneye. Twebwe ibintu wabonaga byaciye mu kayunguruzo, dufite ifu nziza igiye gukora ubugari,
ariko mwebwe bababwira ngo mukore ubugari n'ifu irimo n'icenga byose rero niba udutekera icenga byose ubwo rero bibasaba ubwenge bundi natwe kubaba hafi cyane nyine tukamenya nko mu rugo tukabivuganaho tuti rero ubu ngubu tugiye gushyira hasi telefone noneho ikindi ni uko niba hari ikintu umuntu yabonye yarebye umubaze ni kwa kundi mbese wowe byakumariye iki ni ikihe cyiza wabonye ni ikihe kibi wabonye wakwirinda mugatuma umuntu atekereza ibyo rero bizatuma ikoranabuhanga tutaribonamo gusa ikintu cyica ahubwo gishobora no gukiza nk'uko yigeze kubivuga hari n'ibindi byinshi byiza ni uko bashaka kwibanda ku bibi kugira ngo dushobore kubyirinda ariko twese turwana nabyo pe madamu yigeze kubivuga avuga ko ndetse no hagati y'umugabo n'umugore bashobora kubura umwanya wo kuganira kubera buri wese ari muri icyo kintu kandi muganira ikindi nabonye nuko abantu ubu ngubu bakunda ibintu urwenya rwabaye umuderi nawe abantu bashaka gusetsa ushobora gusetsa ariko utagambiriye gusetsa ariko ugasanga umuntu ashaka gusetsa abandi noneho kugira ngo asetse abandi aho kugira ngo abyivanemo agashakisha mugaseka ibyo abandi baboherereje ugasanga ari ibyo ariko mwebwe hagati yanyu ngo mwicare mushimisha abandi mu biganiro mufitanye icyo kintu kikabura ni bwa buhanzi rero koko bw'udushya dushobora kuzabura ariko tukagendera ku byo abandi baduha nabyo si bibi ariko dufata umwanya natwe wo guhanga utwacu bwite tw'umwimerere. Murakoze cyane yatubwiye yuko urubyiruko rukeneye imbaraga nyinshi cyane kuruta n'izo abakera bakeneye kuko twe isi yateye imbere cyane kuko dufite ibintu byinshi. Sinzi niba ari iterambere hari umuntu wigeze kandi kuvuga ati impinduka zose si iterambere ibintu bishyashya tekinoloji zose si ukuvuga ko twateye imbere ni impinduka ariko izo mpinduka se zitujyana imbere cyangwa zidusubiza inyuma cyangwa ziradushyira mu myobo ahubwo ntimukitirire iterambere impinduka zose zije n'ibivuye hanze byose ngo tukabyita ngo ni iterambere oya shungura. Murakoze cyane ntabwo ari iterambere n'impinduka iterambere naryo rirahari ariko habayeho impinduka zishobora kubyara iterambere. Murakoze cyane murakoze cyane turashimira mwese mwakurikiye iki kiganiro twagiye tubona uko ubuto bwa kera uko babubayemo ndetse n'ubu uko bimeze ariko icya mbere na mbere ni ukudata umuriwe kumenya uwo uriwe ndetse n'icyo ushaka kandi turashishikariza ababyeyi ndetse n'abana ko buri wese akwiye gufasha umubyeyi akwiye gufasha umwana mukorera neza mu kumuha umwanya bakaganira ndetse n'umwana we akwiye kugira ibyo yungura umubyeyi cyangwa se amubaza byamufasha kubaho neza cyangwa se yafasha uwo mubyeyi kuba yakomeza kumurera. Iyi rero yari The Chance Big Teens turasaba gukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu gitegurwa na Rise Education kandi ikiganiro kuri uyu munsi cyatewe inkunga na Greenwich Hotel hano i Remera ku Gisimenti Mwatuga. Murakoze amahoro y'Imana abane nawe.